umuntu nicyo kibi isi yagize, cyangwa se nta kibi isi yigeze igira nk'umuntu, kuko umuntu niwe ntezabibazo byose biri ku isi. Ibibazo byose dufite ku isi byazanywe natwe abantu, kuko iyo tugiye mu myemerere nako natwe ubwacu mu mibereho yacu twigize koko nk'abatware, ngo twahawe ubutware bwose bw'isi, ngo nitwe tugomba gutwara iyi si, dufite ubushobozi bwose, ngo nitwe dufite ibitekerezo. Ariko ibi ni ukwikunda ndetse bikabije no kuvangura, ugafata ibindi binyabuzima byose ukabigira ng'amatungo yawe. Ibinyabuzima byose ngo ubu twabigize amatungo ku buryo tubicura uko dushaka, turavuga ati turabicuruza, turabirya. Ibaze ariko kurya ikinyabuzima nkawe, sibyo? Urafata ikinyabuzima ugakinja inka ukayirya? Kuko ndavuga ko umuryanyama wese ari umwicanyi, umuryanyama wese ni umwicanyi. Pana ibi byo kwitwaza ngo muri Bibiliya ngo Imana ngo yabemereye kubirya ngo ni ibiryo byayo. Ariko mbwira ukuri, inka cyangwa se ihene cyangwa ingurube cyangwa n'ikindi kinyabuzima bitaniye nawe. Iyo wirebye, usibye ko witwa umuntu nabyo tukabyita inyamaswa, ariko twese turi ibinyabuzima bitaniye natwe, biva amaraso nk'ayacu, bimeze nkatwe, bigira inyama. Ndetse n'ubu ngubu icyemeza neza ko tumeze nkabyo, ubu impyiko z'ingurube n'imyijima barabishyira mu muntu warwaye akongera akabaho, bakamutiza ibyo turemangingo tw'inyamaswa ukongera ukabaho wowe. Umuntu niwe ntezabibazo isi yigeze ifite, na n'ubu ngubu abantu nitwe kibazo, kuko ndetse iyo tugeze mu myemerere tuvuga ko ubu turiho, ubuzima tubayeho bubi ari ingaruka z'icyaha twakoze. Reka mbabaza, icyaha cyakozwe n'umuntu, ariko ubu ngubu n'ibindi binyabuzima byose bibaho nabi ku bw'ingaruka z'icyaha cyakozwe na mwene muntu. Ni ukuvuga ngo umuntu nicyo kibi kiri ku isi, ndetse ni akaga kuko abantu turi babi, ntabwo nta cyiza cyacu. Kandi ubu ngubu ikigeretseho, ubu ngubu twigize gushaka kumenya byose, ngo ubushakashatsi, ubucukumbuzi. Iyo tugiye mu kuvuga ngo turacukumbura n'iki, muzi ibinyabuzima bihagendera, ngo barasuzuma izi ngingo, ngo barasuzuma ngo kubaga ko babaga bavura n'iki, ibinyabuzima bihagendera babyigiraho, ngo babikoreraho amasitaje. Ingurube, ihene, inka, imbeba, ibinyabuzima byose turabimara ngo turi kugerageza ngo ubushakashatsi bwacu. Ariko se ibyo iyo bigira kumenya ubushakashatsi, ariko ubu niba byaratumaze, kuko abantu turi babi. Ndetse ubu muri bwa bushakashatsi bwacu kandi no kwigira abatware b'isi, dufite ibikorwa byacu byangiza uyu mubumbe dutuye, byangiza ikirere, byangiza isi dutuye. Ibyo bigateza iyi si ubushyuhe bukabije, ubukonje bukabije, inkongi z'umuriro za hato na hato. Ibyo byose ugasanga n'ibindi binyabuzima birashirira muri ayo marorerwa, muri izo ngaruka z'ibikorwa byacu tuba twateje ku isi. Kandi ngo nako ngo twigize abatware, kandi ngo twaranabiharewe uburenganzira. Ariko ibyo bintu ni ukureba amacakubiri hagati y'ibinyabuzima, hagati yacu n'inyamaswa, hagati yacu n'ibindi binyabuzima, tukumva ko twe turi hejuru. Ni ukwishyira hejuru, ugashaka gukuza urwango n'amacakubiri hagati yawe n'ikindi kinyabuzima, ngo ntaho muhuriye, ngo wowe uri umuntu, ngo wahawe ubutware. Wabuhawe nande? Sibyo kuba mwandika ibitabo by'inzitwazo, wabuhawe nande? Ubu ngubu usibye ubucakura, ubukeca n'urwango rwinshi turusha ibyo binyabuzima bindi, urebye nta kindi kintu dutandukaniraho. Ahubwo sinzi n'umwana ejo bundi naherutse kubona kuri Instagram yandika ati ariko abantu ni abarakare kweri, ngo umuntu Imana yiremeye ubutaka, umuntu araza butera imbago,
ubu ngubu arabucuruza uko ashatse, turabumaranira amanywa nijoro. Urumva ibyo byose ni ibyerekana ububi bw'umuntu. Ni ukuvuga ngo nta kibi isi yigeze igira nk'umuntu. Umuntu ni ikibi. Umuntu urya inyamaswa, umuntu ufata ikindi kinyabuzima nkawe akakirya. Ndakubwira nti wowe wigize umuryanyama uri umwicanyi. Umuntu w'umuryanyama wese aho ari hose ni umwicanyi, ni umuterankunga mu bwicanyi. Uko ugira amerwe wati nkumbuye akaboga, ubwo ukumbuye ko hapfa inyamaswa, ukumbuye ko hapfa inka, ngo nkumbuye agakoko, ubwo ukumbuye ko inkoko zikindagurika zigapfa. Rero iyo ugize gutya nawe ugatera intambwe yo kugura iyo nkoko, iyo nyama y'inkoko cyangwa iyo nyama y'inka, ubwo uri kubwira uwo mucuruzi, uwo mukinjage, uwo mwicanyi wazo uzica akazicuruza, uramubwira ati ongera umubare w'izo ugomba kwica, kuko urabona ko wagize kamwe, urabona ko kahise gashira vuba, ica nk'eshanu. Niba wicaga imwe ica nk'eshanu, kuko urabona ko biri kugenda. Uri umuterankunga mu bwicanyi bw'ibinyabuzima nkawe. Umuntu nicyo kibi isi ifite na n'ubu, kizengereje ibindi binyabuzima byose, kimaze kwangiza isi dutuye. Na Karisa yararimbye ati n'iki nagukoreye mwana w'umuntu, ariko urambabaza. Iyo ni ahari n'Imana wenda sinzi, ariko byo umuntu ni ikibi pe. Umuntu arifata agakora ibibi byose, yamara kubikora ugasanga n'ibindi binyabuzima birabigendamo. Nk'ubu ngubu turafata, urakisha umunyagwa w'umuntu ufata agateza intambara, agapanga intambara yo kuzahitana abantu amagana, ngo kugira ngo akunde ngo azayobore yitwe igihangange, hakagwa abantu amamiliyoni. Uwo muhanya ari umuntu umwe wenyine, ariko agateza ibibazo byo kugira ngo bahitane abantu amamiliyoni. Nta kibi nk'umuntu, nta kibi isi ifite nk'umuntu. Umuntu nicyo kibi isi yagize, na n'ubu igihanganye nacyo. Ubu ngo twaremye icyitwa Satani, ariko Satani urenze umuntu. Ubwo umuntu nicyo kibi cyisanze ku isi, cyajugunywe. Kuko bya bindi muvuga ngo wasi wuguriwe n'ishyano kubw'uko umanukiwe n'umubi. Ubwo wasi we isi yagwishije ishyano kuko yamanukiwe n'umuntu. N'ikibi nk'umuntu. Umuntu nicyo kibi gituye uyu mubumbe, kizengereje ibindi binyabuzima, ndetse ibi byo kuvuga ngo n'izindi nyamaswa zijya izindi nyamaswa ngenzi zazo, ibi nabyo byakuruwe n'umuntu, kuko ni cya cyaha nicyo cyabiteye. Kuko twese ngo twaryaga imbuto muri Edeni, abemera niko bavuga. Rero usanga niba harabaye icyo cyaha twakoze nk'abantu, cyototeye n'ibindi binyabuzima, bituma bigira inzara zo kurya, nabyo wasanga zarabyigiye ku bantu, kuko nabo batangiye kubifata barabirya. Bafata inka barazitemagura, turafata ibinyabuzima nkatwe tukabikoroniza, ugakubita mu rugo ugafungirana. Ndetse ubu twamaze no kubiremaza ku buryo bitashobora no kwigenga, kuko twamaze kubishyira mu maboko yacu ngo ni amatungo yacu. Ibi ni ubutindi bushingiye ku rwango rwinshi, amacakubiri n'ubugome. Dushaka kwikuza no kwishyira hejuru, tukishonyagiza, tukumva ko turenze ibindi binyabuzima. Nyamara ibinyabuzima twese turi bamwe. Rero murekeraho ubuhemu n'ubutindi dufite, kuko turi umwe. Ibinyabuzima twese turi bimwe, ahubwo buri kinyabuzima mu mwihariko wacyo n'imiterere yacyo kibeho cyisanzura uko nguko. Nawe bitabaye ibyo tuzahora muri ukurusha ubucakura iteka azagukoroniza. Niba inyamaswa twazirushije ubucakura, twarazikolonije. Ni nk'uko natwe abazungu baturushije ubucakura no muri Afurika bakadukoloniza. Ubwo niko bizagomba, kuko bimaze kugaragara ko dushaka ubucakura bwinshi, kurushanwa ubucakura, ariko dushaka gucakarazanya, gukolonizanya hagati yacu. Rero nibyo nagira ngo mvuge, ndeba ku kibi isi ifite nk'umuntu, kuko nta kindi kibi isi yigeze nk'umuntu. Aribyo nagira ngo mvugeho. Rero bana bene Imana, murekeraho ubu bugome n'ubutindi. Kwigira ibiryanyama bivuze ko mwigize abicanyi.
niko bigaragara niko biri kuko inka ntaho itaniye nawe, ingurube ntaho itaniye nawe, inkoko, imbwa. Kandi uzumve no mu banyarwanda bafataga nk'izina ry'inyamaswa akaryita umwana we, ni uko bazi ko ibinyabuzima turi umwe, tubeho tubane n'ibindi binyabuzima nk'uko natwe turi ikinyabuzima. Umuntu n'ibinyabuzima, inyamaswa bikeneye ubwigenge no kubaho tubyubaha mu mwihariko wabyo, niko bikwiye kuba byanamera. Murakarama.